nyagasani ataza kutuyobora kuri grupu rumwe, ntabwo ibi byose ndi kubona aha ngaha. Sinabona uko mbivuga. So abasilamu igihe cyose nyagasani jya ubaha amahoro, ukomeze ubakomeze mu rukundo tugira. Nicyo gituma navuga. Reka mbika kuvuga byinshi ko ntabwo bitanshingira. Ni akazi tugira, tubaho dukora ibiraka. Hari umunsi bigeze kuguhamagara basanga umwe yataraye n'undi yataraye, cyakoze Mariamu yari ahari kuko yari yasigaranye abana niwe bavuganye nabo. Nyuma nibwo naje nsanga nyine ngo bamushatse bamubuze. Nyagasani ndi sinabona uburyo nabashimamo, kandi koko sinabibona pe. Gusa nyagasani ajya asubiza aho mwakuye, kandi ajya bakubira inshuro zose zibaho. Murakoze cyane pe. Turabona tujya mbere na mbere tujya kuvuga ngo wa mugani nyagasani atubabore kuri groupe ubumwe. Twabonye ibikorwa abantu bagenda bakosoza bati gute bakicwa n'agahinda. Nari narakoze amavuta Я не могу. Nagize ikibazo nyine numvaga ko nagize imbeba, nagize kwikina numvaga n'ubundi ko njya kurareba. Ryari cumi n'umunani. Bimaze imyaka ingahe wicaye? Ntabwo uyu mwaka wakora n'abatize ibyo byarimo. None se bumbahumba basubira ku ishuri cyangwa byamaze kuva mu mutwe? Tubwize ukuri. Igihe cyarakurenze Ugura nk'umuza mugafatana nko nk'igihe ugomba kukwigisha. Iyo udafashe ni umutayeri ukwigisha, cyangwa ukabaye nko muri salo muntuza muri atoriye mugafatana nyine utabasha kuba wamenya, hanyuma ukongera ukiyongeza ukaba washaka n'izindi mabwiriza. Ni ukuvuga ngo kujya mu ishuri wowe urumva utabishoboye, ariko ubonye umwuga wo wawe ujyamo ushaka. Reka nkubwirize impamvu. Iyo umuntu adafite amahitamo n'icyo agiye gushaka ntabwo akibona, si byo? Kubera ko ushobora kugenda ukicara ukajya mu ishuri bakajya n'uwo mwuga ukajya kuwiga, ariko ukumva ko ushaka kujya mu ishuri rimwe na rimwe, cyangwa ukagenda ukafata ubu urashaka kujya kwiga mu wa kane no mu wa gatanu no mu wa gatandatu. Kwanza utekereze neza niba wumva utari capable, kuko ushobora kumara imyaka itatu wicaye ku ntebe y'ishuri ugasohokamo ntacyo bikumariye. Mu gihe wafata umwaka uri kwiga wa mwuga ukavamo byibura wicaye ufite imashini yawe hano, burangiye nkunze guhitamo amahitamo kuko ikintu kikurimo burya nicyo ukunze wowe nyiracyo, no kugikurikira biragufasha kandi bikagufasha no kukigeraho kubera ko uba ugikunze. Wowe muri wowe urumva ukunze iki? Noneho rero nawe uzagenda ujye kubaza ibisabwa nurangiza ubitangire n'ibindi, sibyo? Abatoya bo bari muri pirimeri, abatoya ni abamama wabo, si byo? Kubera ko impamvu uvuze ngo ni abamama wabo, tugize amahirwe ukabona uburyo usohoka mu rugo ni muri pirimeri, ntiwamuburira ikayi? Ndabeshya? Si ikayi irara amafaranga bajya bishyura? Hari undi ariko bari bambwiye, yakoze sivye mu pirimeri, bari bambwiye ko yagiye i Kigali gushaka akazi ko mu rugo. Urumva ko nawe icyizere cyo kuziga cyarangiye pirimeri, ariko hari ari gukora. Sinzi niba kuko buriya, reka mbabwire impamvu
niba yaravuye hano buri mu buzima bwanjye nakuze mfite intego yo kuzajya gukora mu rugo nyimara kubura ababyeyi ubundi mfite intego yo kuzajya gukora mu rugo ko numvaga ishuri nirinanira nzajya gukora ariko nkagenda mvuga ngo nzakora mu rugo umwaka bamemba 10,000 kubera ko nzaba njya muri urwo rugo nkorera buri kimwe muri urwo rugo mfata amazi muri urwo rugo nta kibazo na kimwe ngire kavuga ngo nzafata bya 10,000 njye gucuruza ikarito ikarito nshobora kuyivaho nkajya kuri botiki niwo ashobora kuba yarazamutse afite intego iyo umuganire nawe wabwira ko ari mu rugo cyangwa se yagiye kunywa urumogi nawe asigaye aba muri rugo ni umukobwa nakuze mvuga ngo reka njye kwishakira amakaye yego nayo abona akagaruka nyine urabona ko yaramaze gukora yaravuze tujye ntabwo nakomeza kwicara ahangaha ati reka njye njye kwishakira amakaye ni igihe cyo kwiga kizagera fiti duze ni ubwo buryo yagiye ubu si yababwiye amaze kumubwira ko amaze kumugwiza angahe agwiza angahe se ko yagiye mu kazi yakoze CZM ejo bundi ntacyo nawe bamushyireho rezita ni nziza ubu tuzamenya niba ari bujye kwiga cyangwa atari bujye kwiga ndabeshya kuko ashobora kuza n'ubundi bisaba ko asibira atarabonye yamanota ashobora kumwemera ngira ngo ari amanota mujye mugeraho abinjiza mu masegonde muri segonderi muri nayini nayini hari igihe ubona inzoga mwese mufite abana basaza banyu ni bangahe ubundi hano ubundi tubyaye turi 10 abana gusa abana noneho haza gutaha umwe dusigara turi 9 abakobwa dusigaramo aha ngaha abahungu nyine bagenda ubwo abahungu nabo basigaye ari batandatu abahungu ni batanu ubwo hapfuye umuhungu abahungu ni batanu aha mwebwe abanyu mufite abana banyu n'abana bacu oya ubu urumva mwese musigaye muri 9 nk'abana basigwe n'ababyeyi abana bakuru noneho mwebwe abo mwabyaye ubundi muri iyi nzu turimo ubundi n'abana bacu turimo n'abantu 10 eyi ni abantu 10 basaza banyu batarimo batanu ubu muri kabari abantu 15 oya 10 twese hamwe oya basaza banyu batarimo basaza banyu batarimo hano muri iyi nzu hamo abantu 10 ariko basaza banyu ntabwo bari hano none se reka mbabaze basaza banyu barubatse baratuye baba hehe urebye iyi sambu kari akantu gatoya kuko papa nawe yaje adakomoka inaho ngaho noneho asanga ngo nyarume yaragabanye noneho amuha hatura amuha akantu kangana urwara noneho arangije nawe abura ukuntu abaha 8 basa nk'aho bagenda badukikije aha ni kwande aha ni musaza wacu uhari nawe eee musaza muri abo ngaho mbese uko uhabonye basaza bacu bagiye badukikije ariko nabo murumvikana turumvikana nta kibazo bateganya kubasanurira nabo none atari ubushobozi ariko nta kindi ariko tuje hano tugafatanya abantu badufasha nicyo ubushobozi waheraho nyine wowe waje gukora wumva wahera ubushobozi bwo gukora usengeye kuba nagenda hariya mu isoko nkicara nkakora nk'ibyo abandi bakora nyine ndakubaza ni ukuvuga ngo kuba wabikora wowe wumva wahera ku bushobozi bungana iki uburyo wajya gukora igishoro ubuzima bwose ko nabayeho ngo mwakira ko nta kintu cyenda ahuze ntabwo ariko ntabwo nakubwira ngo nakugira igishoro cyayo nayo kandi koko nuko ntabwo nabimenya murabavana nabo bavukana mwese ko muri bane mukuru ni nde nta kintu ugiye ugerageza gukora na mbere hose rero naragerageje ibikorwa byawe gukora bw'iki nigeze ncuruza umuceri mu isoko hariya mu isoko ncuruza ifu y'ubugari urumva wowe wakozeho hariho mu wuhe mwaka hashize igihe n'ababyeyi hari bayakiye ababyeyi bombi ariko aha ngaha iyi nzu uteretse ni ahanyu mufite icyangombwa cyaho cyanditse kuri inde yabaye nzi yo kubera bamaze gupfa nijoro nicyo mbyirukaho icyangombwa by'ubutaka byari bitarasohoka noneho mbyirukaho mu byumweru ni wowe byanditseho icyo gihe icyakubujije gukora mu isoko ko wakoraga byagenze bite abo baranakoraga maze gukora nyine ndahomba baza mbicara gusa kubikora nk'urupfu rw'ababyeyi sigara mu bana
Bo ariko mumbarire mbabaze ikibazo sibyo? Eh kandi mutubwize ukuri. Si muri muri group umwe. Aha. Hari gihe ababyeyi bamaze kwitaba Imana abana mu rugo. Mumbarire kandi mutubwize ukuri. Byafasha abavandimwe kumenya situation. Sibyo? Hari gihe abasigaye mu rugo. Bumvikana cyangwa se ntibumvikana. Mwebwe muri bamwe muri ubumwe nka grupu umwe cyangwa hari akandi kabazo gahari cyane cyane iyo haje kubamo ikibazo cyo kubaka sibyo ntabwo kimeze nk'ikibazo cyo kugemura no gushaka amafunguro iyo hajemo ikibazo cyo kubaka nk'akantu mufite kakabanza ariko cyangwa hari akandi gahari mufite kakabanza mwe muri bamwe nka grupu umwe uko muri bane abandi bo ndumva ari abana batoya mwe muri bamwe mwebwe bakuru nabonye ko muri bakuru babandi bakuru nabonye muri bane abo bane nitwe bakuru bahari muri bamwe kabisa turi bamwe mushyira hamwe murumvikana ikibazo babajije ntacyumvishe turi bamwe cyangwa ngo ari umuzungu ariko aherekana abakurikiye neza ati buzi ku cyangwa ngo impamvu reka ukuntu bimeze turavukana ngo uko turi bane turi umwe ariko dufite basaza bacu bo babukwabo ntago tubana twebwe ni twebwe tuba ahangaha abo bane reka mbasafashe ku kibazo yabajije niba njye nashatse kumwumva ibyo yashatse baraza kumbabaza ni ukuvuga ngo ikintu avuze iyo haje aravuze ngo iyo hajemo kubaka ibintu biba bihinduye indi sura kuko ubushobora kuba wowe uri gushaka ko bubaka hano wowe ushobora kuba uri kubishaka iyo ushaka ko bahagurisha kuko mwe sinzi niba yasanze yaho ni ukuvuga ngo impamvu bibajije biriya bintu niba bari gutekerezwa kuba hano hakubakwa haramutse hubatswe haba ari nk'inzu y'uburushyi y'umuryango wa runaka wari utuyemo hano sibyo wowe niba ukeneye gusohoka wasohoka ukagenda byakunaniraho wagiye ukagaruka n'ubundi ufite uburenganzira bwo kuza gutura muhano iyo niyo sansi yababajijemo kuko abasaza banyu bashobora kuba mutari kumwe hano ariko muhorana ku nkeke bavuga ngo twe turashaka tugurishe buri wese yimene buri wese afate umugabane numvise na gahunda ndende ahubwo ari kugira ngo umuntu abe yapanga itafari ku rindi urabona kuzana ubushobozi bw'ibiribwa biba byoroshye ariko hajemo gahunda yo kubaka ndabasaba rero mu gusoza yo gukomeza ubumwe bwanyu urukundo impuhwe kwitanga basabira kwa Allah ko namwe azabibahembera ndahamya ko uko mumeze gutya ntabwo ari mwe mufite ubushobozi mu Rwanda ntabwo ari mwe bakire simbizi ariko uko mbizi ni uko gufasha no gutanga ntabwo bireba ubukire bw'ibyutunze ahubwo bisaba umutima ufite urukundo no kumva yuko igihumbi gisangiza mugenzi we kandi mwese mukabaho ndabasabira rero nongera kubaha na mesaje mubwire bagenzi banyu muhagarariye mubwire ko muri Nyanza muhawe ikaze kandi tubasabira ku Mana kugira ngo ubumwe n'urukundo n'uyu muntu mugaragaza anazayibahembere anayibishyura no ku isi no ku munsi wanyu ikindi nongera kubasaba nyaboneka nubwo wenda naje mpagarariye mama w'akarere mukuru nk'uko mubibona rero na byinshi mfite byo kuvuga batujyanye badutembereza kuri izo mfubyi tuganira nabo byinshi mwabibonye aho batuye naho ngaho murabona ko bagenda batwereka uko bimeze inzu yabo uko imeze nibyo ngibyo abwirwa benshi akumva beneyo bavandimwe rero iyi ni gahunda buri wese agomba kugiramo uruhare kugira ngo turebe ko iyi nzu yabo twayibubakira gahunda zikagenda neza kandi nk'uko mwabibonye bishimye cyane ku nkunga ya buri wese buri muntu uruhare yagize kugira ngo ibyabonetse bibagereho bityo rero bavandimwe dukomeze tugerageze mu bikorwa dukora bya buri munsi dukomeze tugerageze kuvugira abadafite kivugira dukomeze kuvugira abana b'imfubyi tubere ababyeyi babo aho batari aho bari barimo kutwereka aho ikibanza kigarukiye uko kingana nibyo ngibyo
bityo rero bavandimwe, iyi gahunda ni yawe, ni yanjye, ni yacu. Dukomeze gukunda iyi channel, tuyigire yacu, ntidutangwe no kuba twakora subscribe. Ni yanjye, ni yawe, ni yacu, bityo bavandimwe dukomeze gahunda insha Allah. Kandi nyagasani abongerere, asubize aho mwakuye, kandi azabahe ijuru risumba yandi. Sawa, asante.